Ndakuramutsa mu izina rya Kristo. Ikaze kuri uyu munsi wa 240 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2023. Imana iguha umugisha. Ni igihe cyo gutera intambwe nshya kuri uyu munsi. Gitabo cy'umuhanuzi Hagayi igice cya 2 umurongo wa 9. Ubwiza bw'iyi nzu bwo hanyuma buzaruta ubwa mbere, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi aha hantu nzahatangira amahoro, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Dushima Imana kubwira ijambo duhawe uyu munsi. Icyambere kibaye hari kubaho guhindurwa. Wigira ubwoba bw'ibihurimo, ntibinagutera amarira, ntibinakubuze gusinzira. Ntabwo bikomeye, ahubwo ikibazo gihari wowe ntabwo ukomeye, ariko ibihe byo birasanzwe. Ariko umuntu birimo ntabwo asanzwe. Kudasanzwe mvuga ntabwo ari ukuba ari ku kigero gikomeye, ahubwo ntabwo asanzwe, ntabwo ari ku kigero cyo guhangana n'ibihe bisa gutyo. Ntabwo ikibazo ari ibihe, ikibazo ni umuntu uri guhangana nabyo. Ntabwo ikibazo ari adversary urwego ariho rudasanzwe, ahubwo ikibazo ni wowe. Rero rimwe na rimwe ibyo utekereza cyangwa ibyo ushaka cyangwa ibyo uri kurota ukumva bidashoboka, ubitekerereza muri none, kandi ibyo ukeneye ko biba biri mu hazaza. Wowe wa none uri inferior, ufite a lot of weakness. Niyo mpamvu ibyo uri kurota bitari kwita byegera umutima. Ariko icyo nanone ntabwo gikomeye cyane, kuko Uwiteka Mwuka we wera ahora buri munsi atyaza umukristo, amucyariza kureba imirimo ikomeye Imana imubikiye mu hazaza. Umva rero igikomeye, nubwo uyu munsi ibyo utekereza bitari gushyikirwa byoroshye, ari ibitekerezo byawe ntibyabigeraho, amaso yawe ntiyabigeraho, amaboko yawe ntabisingira, intambwe z'ibirenge byawe zirananiwe cyane, ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari ikintu Imana iri gukora mu buzima bwawe. Hari ugutegurwa kubaho. Iyo turi gutegurwa, Imana iri gukora umurimo muri wowe, biba bivuze ikintu kimwe. Iyo nta gutegurwa kubayeho, tuba dufite abantu benshi bashobora guteranira hamwe bateranije no gukemura cyangwa se gushaka umuti w'ikibazo kimwe. Abantu batari not prepared, iyo bateranye bicaye bungurana ibitekerezo, dufite inteko nini y'abantu, ariko bateranyijwe bagiye gutwarwa umwanya no gukemura ikibazo kimwe, nacyo kirimo kirababiza icyuya. Ntabwo ari uko gikomeye, ahubwo ubumenyi bafite ku icyo kibazo ntabwo buhagije kugira ngo bagikemure. Ariko iyo Imana ifashe umuntu ikamushyira mu mwiherero, ikamutwara, ikamukoraho, Bibiliya iravuga ngo mwana wanjye ngiye kuba nkuretseho gato, ariko ntabwo ari ukugutererana, ahubwo nzongera nkugarukeho. Umva rero, hari igihe Imana ibikuretseho gato atari uko igutaye, ahubwo irimo igutegura, ahubwo irimo ikurema bushya, irimo ubwenge bushya. Ayo maso yawe y'uyu munsi ntabwo yareba kure, ariko mu gutegurwa kw'Imana azareba ibirenze ibyo abona uyu munsi. Va muri none kuko uri murategurwa. Iyo wateguwe, umva ikiba. Tubona umuntu uje gukemura ibibazo byajyaga byicaza inteko, akabikemura ari umwe. Ibyajyaga bisaba 5 abikemura ari umwe. Ibyasabaga 10 abikemura ari umwe. Ibyasabaga 20 abikemura ari umwe. Umva icyo bivuze. Gutegurwa n'Imana bivuze kuba igisubizo ku byajyaga bizengereza abantu. Niyo mpamvu Bibiliya ivuze ngo ubwiza bwo hanyuma buzaruta ubwa mbere. Muntu w'Imana, nyuma y'icyo kintu Imana iri kukunyuzamo, uzaba uri mushya, uzaba uri igisubizo cya biriya bibazo byose byabajengereje. Uzaba ari wowe utuma abarira bahora, uzaba ari wowe utanga ubuturo ku bari hanze, uzaba ari wowe ugaburira abashonje, uzaba ari wowe uvana abantu hasi ubicaze ku ntebe, uzaba ari wowe utanga ijambo, uzaba ari wowe urenganura abarengana, kuko uyu mwanya Imana ifashe ni uwo kugutegura. Itegure wambara imyambaro mishya, kuko nicyo ugiye gukora n'igihe. Hindura imvugo, kuko amagambo ugiye gutanga ni mashya. Hindura ingendo, kuko aho ugiye kujya ni hashya. Hindura imyambarire, kuko aho ugiye kujya ni hashya. Ibihe bishya biraje, byakirane yombi. Amen.